yanjye. Noneho uburyo yafataga imboro yiwe akayikubita ku mishino yanjye, mishino yari yabyimbye. Iminsi 2 yonyine twamaranye, ngiye kujya hanze, ngiye kujya muri Amerika nyine, ngiye gufata indege ngende. Arangije ndamubwira ati: "Sawa, naribi." Naje kuwa gatanu, n'ubundi iminsi 2 turayimaranye, nta kibazo, we genda ahandi. Naho kuri phone yari yansezeranyije kunkubita inoti yanjye y'100. Arangije pe, arayohereza kuri telefone yanjye, akubitaho inote y'100, arenzaho n'5000, ashyiraho 105. Noneho yayashyizeho ari ku cyumweru nka saa 9:30, mu ma saa 11. Sinzi ukuntu nageze home, umujeni nawe yagiye, twatandukanye. Yari umunyeshuri, yigaga muri kaminuza, ariko nyine yigira hanze muri Amerika. None ubundi ndagenda, ngeze home, nabaga muri ghetto, chambrette nishyuraga tarani. Sinzi ukuntu nyine nageze mu rugo, nari kuzishyura nk'ejo, nari nayapange nyine, nawe urabyumva. Yankoreye ak'inyuma na ndavuga ati: "Cyaza urarenze." Namuhaye ak'inyuma, ak'inyuma, ego. Urugero wenda reka mbereke.